Muraho neza nanone bakunzi ba filime yacu The Homeless Girl. Ndabashimiye kandi mbasaba kugira ngo mukomeze mubane natwe mukanda subscribe hano kuri uru rubuga rw'abakunzi b'iyi filime, kugira ngo dukomeze kugenda tuba umuryango mugari hano kuri The Homeless Girl, tugende dusobanukirwa filime yacu ndetse tunasesengura. Ese mwabonye ukuntu ibintu byagenze? Mwabonye ukuntu Lewis arimo gukomeza kugenda akazi kamunanira, akomeza gutekereza kuri Alice, anariyo mpamvu Dani yari arimo kumubaza ati: Ese man, ibi ngibi bizakomeza kugenda gutya kugeza ryari? Uzakomeza kugenda umukobwa aguhindura gutya, akazi karinde kapfa? Twari twavuze yuko tuzakora tugatera imbere, ariko weho urimo uragenda rwose untenguha, urimo uratekereza uwo mukobwa gusa, akazi wapi, ntago ukigakora neza kubera uwo mukobwa Alice." Ngira ngo Lewis yahise amusubiza ati: "Siyo mpamvu se twazanye Lucky kugira ngo adufashe?" Ariko Dani yamusubije ati: "Lucky twamuzanye kugira ngo adufashe, ariko nyine nta bintu azi birenze, niyo mpamvu twese tugomba gukora, kandi ni weho mukuru muri iyi kampani, uba ugomba gufatanya natwe tugakora maze tukaba twatera imbere." Ese ko Lewis akazi karimo kumunanira kubera ko ari gukomeza gutekereza kuri Alice, bikaba biri gukomeza gutuma kampani yabo idatera imbere, anaribyo biri gukomeza kubabaza Dani, akavuga ati: "Koko umuntu w'umugabo, umukobwa bari gutuma umera gutyo, maze na kampani yawe isubire inyuma kubera umukobwa?" Niho Trisha yahise aza, ahita abwira Dani ati: "Mumbarize." Murabyiboneye neza ko ibintu byose bavugaga ko Trisha yabyumvaga, yumvaga ko Lewis uriya mukobwa akiri mu mutwe we, ubwo ndavuga Alice. Trish ibyo byose yabyumvaga, ariho yahise aza akabwira Dani ati: "Mumbarize ukuntu uwo mukobwa atuma adakora akazi, bikaba birimo kugenda gutya." Ese muratekereza ibi bintu biri buze kuba byaherera he, ko Lewis kwikuramo Alice byamunaniye, ndetse kugira ngo akaba yanaremeranyije na mama we kuba yakundana na Tricia muri iyi minsi, akaba ari kumwereka ko amukunda, maze bakaba bamufasha gushaka Alice? Murabona ko rwose Lewis akunda Alice urukundo rurenze cyane, kuko kuba yaremeye kuba ari kumwe na Tricia kugira ngo mama we amufashe kuba yamushakira Alice, murabona ko ari ibintu bikomeye. Turabizi neza ko atiyumvamo Tricia habe na gato. Ngira ngo mwarabyiyumviye neza n'ukuntu ajya abiganiza Dani, byose murabizi neza, ntabwo yiyumvamo Tricia na gato, ariko yarabikoze. Muri iyi minsi ari kuba ari kuvugisha Tricia kugira ngo mama we amufashe gushaka Alice. Ese mama we ko twumvise ko arimo kumushakisha, yahaye n'abantu amafaranga ngo babe bamwica, muratekereza biri buze kuba byagenda bite, ko yamaze kubabona bakaba bagiye kuba bashakisha Alice ngo bamwice, Alice nawe akaba yamaze kubimenya? Muratekereza biri buze kuba byagenda bite? Reka mbasabe kugira ngo mukomeze mutere comment, mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibintu muri gutekereza biri buze kuba byagenda, maze dukomeze kugenda turyoherwa na filime yacu. Reka kandi mbashimire mwe mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro, nkomeze kukwibutsa gukanda subscribe wowe utari wayikanda, maze dukomeze kugenda tubana muri ibi biganiro gatanu kuri gatanu, twiganirira kuri filime yacu. Ndabakunda cyane, ciao ciao.